Salamu alaikum wa alaikum. Umva nawe. Si abadamu. Umva, papa Josi. Gusa. Rero reka, nubwo wishimye gutyo, nizere ko utazongera kunywa inzoga. Inzoga? Yego. Rwose madamu, ntabwo nakongera kunywa inzoga. Nanjye nkurikije ahantu zatuye rwose, zari zigiye kunsenya, ntabwo nzongera pe. Reka nkwizere, byibuze uko bivuze ntabwo uzabyongera. Urakoze rwose madamu. Ahubwo uriya si uri kureba, twari tumaze gukena, ariko hari udufaranga ndi guteganya tuzadukura mu bukene. Ku wa gatanu muri iriya minsi nzahembwa. Rwose madamu, ngiye kukubera umugabo mwiza utandukanye n'uko nari meze. Reka mbyizere, nzahibara mbibonye. Ubundi singenda kuyobewe. Nyizera rwose. Reka mbyuke njye gukora akazi ko mu rugo, wawiryamiye gukorera icyayi. Sawa. Ariko si mwara ukubona turabaho gute? Ese uyu munsi mwatwarashe hasi? Ngenda kubwiye ngo Ese kurasa hasi bivuze ko ataduce twaba dusigaye twagenda tukadahura mukobwa koko? Sinzi. None se sha, ukari desa gusa ubwo 200 atumara ibintu? Jya wagazanamo amatabi. Amasigara, ariko se sha, amasigara agiye iminsi makomanza, Ariko ntareba, ubundi niwo mwuga wacu. Hari uwo mwuga ko nawe mwana wagiye ukora ku mwana ubuze ubwo uzakora jya Imana wagiye uganya kwifata nk'umwana wareba ubwo mukajya wanatonye umuntu wo kwambura ngo reka ngo nijye uramwambura kandi tugomba gufatanya, sibyo? Izo desa zizana ngweri. Arega gukora kwa mbere ni mu bitekerezo. Satani ni Wareba ino ibiremwa. Telefone nawe yirebe. Ejo ndetse nagiye kuyigurisha bakame ibiceri turuwasa. 300. Umunsi ubona ari kuyitanga. Ariko ni kano. Ni iPhone ubwo. iPhone. Ewe ifatemwe n'ubuzima iriho, ndi kubona nabwo butoroshye. Abo wowe yimaye nabi kakugora. Utashye wambaye box tada, utashye wambaye box, nkubeshye se, utashye wambaye box. None ubwo yikubise hasi watoragura iki? Si batiri se, ikindi watoragura? Ubundi biragaragara ni injamba kuko yayamazemo. Ino telefone yanjye uzi ko nayiguze ndi kuyimarana imyaka 20, nayiguze 60,000 cash, ndi no guseka ahubwo. Ahubwo se Imana kanze nkura agatekerezo, abantu bari kunyuranyura hano, abantu baba ari wewe buriya bafite ibiceri, nta kuntu twagira nyine tu tukabambura? Bakwambura se bakakwambura ubuzima? Kasha, ibyo ngibyo ni ibintu by'abantu, ibyo ngibyo. Bande? Nakicwa n'isasu. Bande ndakubaza? Zabura ubwenge. Ariko si mama, urabona nzasubira ku ishuri bigenze gute? Rwose pe, papa wawe ihangane, naza ndamutesha umutwe rw'amafaranga, urajya ku ishuri. Papa ampa amafaranga, ubu se araba atayanywereye? Bindekere, uyu munsi ku wa gatanu papa araza amafaranga, then usubire ku ishuri. Eee, reka mbitegereze. Urimo satani, ntabwo ari gusa. Winjire mama. Iwacu ntabwo nigeze yiyahura. Sinibikira. Ah, muze muze. Bana ba. Uri kureba nyine muzehe nyine, sibyo? Ibintu bimeze gutya. Ibintu bimeze neza. Iyi ni ikayi y'umwana wanjye, ngiye kwijyana ku ishuri. Ni umwana None wanjye. se shahu muzehe. Burya urasinda ukibuka no kugenera abana bawe. Abana bawe amakaye. Azajya ku ishuri, azajya ku ishuri. None se muzehe, nta telefone ufite? Ayo phone. Shose. Telefone. Bande, bande ndakubaza? Muzehe. Telefone. Nyine ishobora kuba atari telefone, ikaba ari igiti cya phone. Telefone. Muzehe, iyi ngiyi ntabwo ari telefone. Kino ni igiti cya phone. Ahubwo ibintu bimeze gutya. Katurebe telefone yanjye, telefone yanjye. Nta telefone ufite, ufite igiti cya phone, nagitaye nagitaye iri inyuma. Njye nta telefone ngira. Telefone. None se muzehe, nta mafaranga Urimo ufite? satani. Amafaranga. Amafaranga. Kaburetse rero. Ufite angahe? Amafaranga, amafaranga niyo mushaka. Amafaranga muzehe, amafaranga. Amafaranga. Iwacu ntabwo nigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Amafaranga. Ni amafaranga muzehe. Amafaranga niyo mushaka. Ibisaza by'iyi minsi, w'abantu baragenda bakicwa n'inzara, mwe mukirirwa mwasinze. Amafaranga. Katse ngwereke. Amafaranga. Eh, muze, katse ngwereke, muze, amafaranga. Amafaranga nibwo muri gushaka. Amafaranga gusa muzi. Ahubwo si muze ko nawe bari we washize. Bana banjye. Nza make shanga gano uretse. Wababonye? Kino ni inoti y'igihumbi. Mbese muze. Mugende mugaheza umwana wanjye n'umugore. Ahubwo si. Ariko si shahu muzehe, uragira ngo mwana wawe imvura ndiyamunyaga. Ugoraga mu mutwe. Ese umuntu bigenze bite? Muso kujya kwibarira ko tukora gufatana. Ubusa mujinga rero ko tukora turimo tuke turiya nyone pfa ntabwo barigura. No sikute nashishwaga gusa ubwo ari gufatanya avuga ko ari kuye. Kino gisazi ndawukiza Mateo ugiraga umugore wacyo. Data muzehe. Kureba guca rero. Reka tete. Ubwire umugore wawe ko telefone wawe uri kugenda igahinduka igihini cya igihini cy'igiti. Umubwire ko bujya katari telefone cari igiti muze. Aya muze turi kumwe. Navuye mu rugo. Umugore wawe. Sasa turi kumwe. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Yesu we! Ahantu ndabona. Bande bande ndakubaza. Ndabona atari ubwa mbere nkubonye. Niho nubwo umuryango nkuzi ndawuzi. Uwo si papara. Ewe mbese mugabo we shaka nze arambura. Mukobere cyane. Urimo satani ntabwo ari gusa. Hano niyo sinahubatse neza. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Yesu we! Narinzanye ikayi byose nda. Nje ndi umugabo. Abantu batavugara. Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibiha power. Bazabihekura. Ibintu ntibyanyica. Mbe nigendera. Salamu alaikum wa alaikum.